Mama wambyaye, mama wampetse, wowe nateye amabavu ku mutima, ukanguka nkundwa ukankundwa kaza ngo nzakugwa inyuma. Ibyo ndabigushimira. Umuhanzi w'indirimbo zo kuramya no guhimbaza, Ishimwe Josh, ari mu byishimo byinshi byo kwifuriza umubyeyi we afite rukumbi imbere n'inyuma, amwifuriza isabukuru nziza cyane. Yamuteye imitoma myiza, yamubwiye amagambo meza, ati: "Wowe wankunze ukankundwa kaza, nakwitura iki ko wankunze wenyine kandi ukantwita amezi 9 mu nda ye kugira ngo umfate nere kudahungabana?" Ayo ni amagambo, ni imitoma myinshi yagiye amutera, dore ko yifurize isabukuru nziza mama we, anafite n'umufasha we Glory, nawe amubwira amagambo meza nk'umubyeyi wamubyariye umugabo mwiza kandi wubaha, uzi Imana. Reka twinjire mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi. Njye muba muri kumwe, murabizi yuko mpora mbari igihe cyose, murabizi yuko ari akanjye buri gihe ngomba kubaha ibigezweho. Mbifurije igicamunsi cyiza. Niba umeze neza cyangwa warwaye, Uwiteka arakuzi kandi akugirire neza. Nkwifurije kugira ngo uramire muri iyi si kandi ujye uhaha uronke. Hari igihe ujya guhaha ukabona ntabwo biri gukunda, ariko komera wowe gusa usenge, umunsi umwe bizagenda neza. Niba aka kanya uri kubona bitari kumera neza, si ryo herezo ryo kwiheba, si ryo herezo ry'ubuzima bwawe, ahubwo komera ushikame, bizagenda neza. Reka twinjire mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi. Ubundi Ishimwe Josh yivukanye mu muryango, yivukana ari we mwana wenyine mama we afite. Ntabwo yaje kugirwa amahirwe yo kuvukana n'abandi, ni ikinege. Mu Kinyarwanda bajya bavuga ngo ni ikinege, nta wundi muvandimwe aba afite bavukana. Iyo uri ikinege uba uvuka wenyine, nta wundi muvandimwe muvukana. Sinzi niba Ikinyarwanda mukizi, ariko niko nakuze mbyumva, niko narezwe mbyumva, kuko hari umuntu nyine uba wivukana ukabona bimuteye inkeke, ukabona ntabwo bimushimishije, ariko iyo amaze kubyara abana be bamubera abavandimwe. Mfite facts nyinshi cyane. Kuba ubona umuntu w'umubyeyi, yenda ni umumama mu rugero, arivukana, nta bandi bavandimwe agira, ariko akabyara abana bakamubera abavandimwe. Ishimwe Josh rero yarivukanye, nta muvandimwe agira bavukana, niwe wenyine wivukanye, ariko yakuriye mu buntu bw'Imana, akura asenga, donc aza no kuba umuhanzi w'indirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana. Ntabwo yacitse intege kuba yivukana wenyine, ntabwo yarebeye ku bandi, ahubwo we yakomeje asenga Imana. Imana iramushumbusha, imuha umugore w'umuvandimwe kandi basa nk'aho bavukana mu maraso. Rero kuri uyu munsi mama umubyara, mama we wamutwise amezi 9, yamuhimbiye indirimbo mbere y'uko ashaka, uyu munsi yagize isabukuru nziza y'amavuko. Ibyo ni ibyishimo hagati ye ndetse n'ibyishimo ku bafana ba Josh, kubona umubyeyi nk'uyu nguyu mwiza agira isabukuru nziza y'amavuko kandi akaba abona umuhungu we ari gutera imbere, haba gutera imbere muri music, haba gutera imbere mu rugo, dore ko yabonye n'umukazana. Ibyo ni byiza, ababyeyi barabyishimira cyane. Umubyeyi ashimishwa n'uko umwana we abona yarenze step runaka akagera ku yindi step. Urugero, niba umwana we yarabonaga ari umusore, akaza kumwereka umufiancé we, umukobwa bakundana, umubyeyi aho ngaho arishima, noneho bagakora n'ubukwe. Umubyeyi, nta kintu gishimisha umubyeyi nko kubona umwana yareze cyangwa umusore cyangwa umukobwa akoze ubukwe, ibintu bimunezeza, donc bakabana neza n'umugore we. Kandi bajya bavuga ngo nyirabukwe ntabwo yuzura n'umukazana. Sinzi ibyo bintu niba, ariko abatabuzura ni uko nta mana baba bafite, abatabuzura ni uko nta mana baba bafite mu mutima wabo. Ariko iyo ufite Imana ntabwo wita kuri ibyo byose baba bari kukubwira, ahubwo wowe wita ku nshingano zawe ukwiye gukora kugira ngo. bigende neza cyane. Mama wa Ishimwe Josh ni umubyeyi yakiza akuze, ntabwo ari mu kigero nk'icy'abamama batoya, ni umubyeyi ubona ukuze rwose, ni umubyeyi ubona usa nka Josh Ishimwe, ubona usa nk'umuhungu we kandi ufite ikintu bita itoto, afite itoto ku mubiri we kandi arasa neza cyane, arasa neza bisa nk'uko nawe Josh ubwiwe asa. Kubona umubyeyi nk'uyu nguyu nawe ukurura warakureze, ugakurira mu muryango usenga, ukorera mu Mana, umubyeyi ahangaha aba yaragutoje neza kandi nta nubwo wamusuzugura kuko aba yarakoze imirimo myiza cyane wowe utabasha kwikorera, ariko iyo yakureze akagukunda, akabana nawe iminsi yose y'ubuzima bwawe paka ugeze ahantu heza nawe uba uri umuntu w'umugabo, uwo mubyeyi aba ari uwo gushimirwa kandi cyane, aba ari uwo gushimirwa, ntabwo aba ari wa mubyeyi ukwiye guterwa amabuye cyangwa ukwiye kuba atahabwa agaciro. Uko yasa kose aba ari mama wawe. Hari abana rero banga ba mama babo, ariko nagira ngo mbamenyeshe ko umubyeyi wagutwise amezi 9 mu nda ye, amezi 9 ni amezi menshi cyane, akakubyara igiseke kamurya, akakwibaruka, ntavuge ngo umwana wanjye muti, wowe ugashinga ihembe hariya ukavuga ngo mama ntacyo avuze, ngo mama yaranyanze. Uko yasa kose, uko yaba ameze kose, yaba ari mubi kajana, yaba asa nabi kajana, ba proud ya mama wawe, ba proud y'umubyeyi wawe, kuko umubyeyi nawe yishimiye abona umwana we amukunda, ariko uko yasa kose aba ari mama wawe, yakubwira amagambo mabi asa ati, ariko aba ari mama wawe. Twubahe ba mama bacu niba tubafite, tugira amahirwe yo kuba tubafite, ni byiza. Tujye tugira abajya bagira isabukuru nziza, tubifurize isabukuru nziza, tubafelicite kandi bizaba ari byiza by'agaciro. Murabizi rero yuko ibyacu biba ari akagaruka, kandi mbashimira yuko mubana natwe umunsi ku munsi mu biganiro byacu byose kuko biba ari akagaruka. Ndabashimira yuko mubana nanjye kandi mukabasha kumba hafi. Umugisha, amahoro bijye bibana namwe mwese.